Mama, wabwira abantu bakadufollowinga. Jewe se? Ntuzi wababwira, hari icyo tutabakorera. Icyo yanditse yaracanditse, ntabwo nahendahenda umuntu. Icyo nzi cyo. Uzi ko nagiye niho nimugoroba nkumirwa? Urumirwa se, urukumirwa iki? Uzi ko nkiri mu bafollowers 100,000? Kora! Ubundi bw'ibintu bizizana. Sha mwana, mwadufollowinga ko nimba mufite umutima mwiza wababwira. Ariko waje uraca, waje urasaba icyo utangaga, ubu waba ufollowingaga nde? Mwaramutse mwangegera mwe. Hari ababyutse, hari ingegera zikiryamye. Ndakubwiye ngo niba uzi kuryama, ukaba uzi neza ko nta kazi wari wabona, ukaba uzi neza ko nyoko nta kazi agira, ukaba uzi neza ko isiko nta kazi agira, ukaba uzi neza ko mu muryango w'iwanyu nta muntu ufite akazi, ukaba uzi neza ko nta muntu muturanye waguha akazi, ukaba uzi neza ko muri iyi si ya Rurema nta muntu uzaguha akazi, ukaba ugihennye, ukaba ufite amaguru abiri wangegera, ukaba ufite amaboko abiri, ukaba ufite ibikobakoba bibiri, ndavuga ibitwi muhirimbiri, ukaba ufite amatwi yumva, ukaba ufite amaso areba, ukaba ufite amaguru agenda, ukaba ufite umutumbu ujyamo ibyo kurya, ndavuga inda, ukaba ugihennye, s'il vous plaît, ukaba ugihennye, ukaba ukiri mu buriri wanjye ugihennye, kankubwire ko ni wowe uzapfura umutindi, ni wowe uzavuga ati ngo ariko ngo ege ngo mpfe ntacyo nigeze. Ni wowe utagira icyo wigezaho, byuka ujye mu kazi. Niba nta n'akazi ufite, bazi shaka ikindi kintu ukora, uve mu bugegera, shaka ikindi kintu ukora, uve mu bigegera. Basi niba nta n'akazi ufite, ugerageze ushaka agacano. Bazi nzababwira kugeza ryari? Kanikubitira agashara nkureke muhirimbiriwe. Oh. Kararyo, kararyo. Umuseke utangiye gutambika weyuye umwijima, umuseke utangiye kubiha nyina, bikabugiye gucya. Mukomere cyane. Nk'uko mubizi, ndacyari mushyashya muri Amerika. Yewe data, amakuru y'iminsi, mumeze neza? Imana ibakire, Imana ibahe umugisha. Haleluya! Niba aka kanya ureba ibyo video yanjye, uvuga ngahwe. Tumaze iminsi tutari ku mbuga, tutari kuri YouTube, tutari kuri TikTok, tutari kuri Instagram. Ama ingegera ziragenda ziraboga, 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 ziraboga ngo kakajwe bagwarwe. Ndaje byose mbahe ba nyoko. Nari naragiye mugira ngo ngo naragiye mperayo. Ndaje, ndaje mbahe ba nyoko kugira ngo byemere. Rata murakaza neza kuri YouTube yanjye. Twujuje 50,000 by'abasubscribe. Nari ntegereje kugira ngo tubyuzuze, tuzaze turi guserebura, turi gukubita amakofi. Amakuru yaramuteze, mumeze neza? Nari mbakumbuye cyane, nari mbakumbuye cyane, ni ukuri kw'Imana, nari mbakumbuye cyane. Amakuru yanyuze, ebaga data we. Nonge naje, umuhungu wanyu, umuhungu w'Abanyarwanda, umuhungu w'Abanyamerika, umuhungu w'Abazungu, umuhungu w'Abirabura, umuhungu w'ingegera, oya, umuhungu w'ingegera n'umuhungu w'abantu bazima. Reka ndabizi murandeba, ndabizi hari ingegera zazinkurikiranye, ndabizi hari ibihirimbiri biba binkurikiranye, ndabizi hari imitumbi binkurikiranye, ariko mwese ndabakunda, mwese ndabafana, mwese ndabakunda cyane. Iha amashyi hambirwe. Mumeze neza se? Muraho, murashima Imana? Nawe ndashima Imana. Ubu tuvugana amaze kunyuka uduhaza, mvuye kudukubita amadegede, mvuye kudukubita, nanyweye agashera, nariye utubuto, ibintu byose bimeze neza. Mbese bivuze ngo njyewe ndabyutse mu gitondo, ndashima ngo buri wese yikoreye umusaraba wanjye, Satani yawuhaye nyina. Buri wese yikoreye. Umusaraba wanjye satani waye nyina, kugira ngo buri wese yikoreye umusaraba wanjye satani yawuhaye nyina, ngo buri wese yikoreye umusaraba wanjye satani yawuhaye nyina. Mena. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Ngo muri Amerika ngo nta bisheke bihaba, njyajya muhereye mbere. Ngo muri Amerika nta bisheke bihaba, muhereye mbere. Avuga ko wabuze amafaranga yo kugura igisheke, ugabanyeho umunwa ku ntebe cyari cyawupanuye. Hari abantu bagira umunwa bakawubunza mu makaritiye, bakawubunza mu makaritiye. Se mwabuze ikintu mubunza kitari umunwa? Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Ukagenda ukibarira ngo nta mushinga muri Amerika, ngo nta bisheke bihaba muri Amerika, ngo nta bihaza bihaba muri Amerika, ngo nta madegede muri Amerika, ngo nta bishayete bihaba. Muhereye mbere, ni iki kitahaba? Ni iki kitahaba? Ikintu cyabuze kandi ingegera nkamwe, ikintu twabuze ni impirimbiri mizima. Hari impirimbiri yawe ukaziyo. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Narababonye erega ingegera ziri kunyandikira muri comment ngo kakajwi ngo ngo nuzane ibisheke ngo uzaba uri umugabo, hanyuma aje kuba ndi umugore. Ubu nari nsanzwe ndi umugore ra, ndaje mbihuruture noneho murebe ko ari na bizima, murebe ko ari na bizima. Hano bajya baterera ibisheke, ugasanga igisheke kingana n'umugogo, ntabwo ukuntu kingana. Ajya uragitangana n'amajimbiri yawe wamuhirimbure we. Naraburiye formule, ubundi musonze muyihefu mu mutima muki. Hari ingegera ziri umu zisonze mu bugari bwa gitamisi, bwa bundi ujya urya bugahita buguha nyoko. Allo? Allo. Gakwe, we nta kintu wari ufite, habe n'udwara rwo kwishimisha, urancukunera imwe. None se nkubwira ko ari wowe gusa mfite, wumvaga bisobanuye iki? Ngo abandi bana bafite nyashi, ndarahiye, naho uwo navuze yirirwa yanitse akabaho ku ibarabara, ngo turi amagwejana ajyana. Aso wabivuze we nabanza yire akabuno ntako, ukuboko ni uduhirimbiri, ubuguru ni ububaho. Ayiga data, ase mama wadututse nguhereye, njya mbareka nanjye n'ubundi ntabwo njya nivanga mu bintu, ariko ingegera yagerageje gutuka umuhungu wa Gatanazi ngo nigweje aho kagwa mu nduba we, umusaya mu byatsi we bito birimo injejeje. Wangegera we, uratwita amagweja, uratubyaye. Washaka ngo umuhungu ngo wa perezida wamukulahe, wamukulahe, wangegera we. Ayiga data, ase abantu barifuza n'imbwebwe zikifuza mama. N'umuhungu w'umukarani ukaba uzamubona muherembe ututse abantu, uragira urabwera bweje ngo abasore bose bo mu Rwanda bose n'umuhungu wa Gatanazi ngo tuhamagweje hejuke muri Nyabarongo muhirimbiri. Nazanye icupa n'ubundi ni uko mbaye kure mba ngukubise icupa n'ako gatafari kawe katariho kagasubirayo. Allo? Allo. Gakwe. Karame kabiri, chéri wanjye. Uzi ko waneye inda? Ihangane. So no kuri YouTube mwibuke kujyayo. Ciao. Ngareta kabunuje n'ubu bujipo bugeze mu ntuzamo hano mu maguru yamukumva kemuka. Nkakubwiye, niba utazi kwambara ingutiya nk'abandi bakobwa, ukagenda ubebetana n'abasore n'abasore n'abasore, ukagenda ubebetana n'abasore n'abasore, ubu ukaba ugeze mu nzu ya Gatanazi muko bakuriye ari benshi, uyu munsi ntaho bakujyana. Cyangwa mwabitangiye, mwaba mwabitangiye, mutaba mutabitangiye yamuko ushatse wamenya ubwenge ugasohoka hakiri kare. Karabetetana kakakinjira n'ubujipo bubi. Bugeze munsi y'intuza, munsi y'amani. Ye mukobwa, kubwire, nimwe nimwe nimwebwe mwamucwicira urubyiruko. I don't want peace. I want problems Bakaba barugeze always. kure. Nawe wa muhungu we, sinitaye ngo naje kubana nawe. Ibintu byo kuzana abakobwa, seta telefone zera manje sera turuvune komambuzi yegeraho mpamagara abapolisi. Nerekera n'igitelefone mpamagare polisi sha. Ukina na benshi, umuhungu wa Gatanazi, ntabwo wakina nanjye. Si bari kubikora, si bagiye gukora amabi mu nzu ya Gatanazi, mu nzu yahawe umugisha na Bikira Mariya. Kanjye kureba aho operasiyo igeze. Yemwe ba yemwe yemwe, babigeze kure we. Yemwe ko umwana wa mbere yinjiye se, ni akantu uri kumva karimo ko gutwita twita. I don't want peace. I want problems always. Bamuteye inda mpari. Yesu we, Yesu we! Umva, mufungure cyangwa Imana izabahane, muzapfa mutabyara. Uyu nabwo muri kubyara. Umva akababwire, iki cyaha muri gukora Imana cyangwa urunuka. Iki cyaha muri gukora ni icyaha kiri mu mategeko 10 y'Imana. Ni itegeko rya karindwi rivuga ngo ntugasambane, ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe, ntugakubitwe n'inkuba. God have mercy upon us. Ntugahambane. Oya nako iyi muri kwisha itegeko rya karindwi. Leta we, biri gusambana. Cyambaye ubusa. Ndakora iki Mana? Ndakora iki Mana? Ndakora iki? Ndakora iki Mana we? Umva akababwire, ibyo muri gukora byose Imana iri kubareba. Nzamuye ukuboko nk'umuhungu wa Gatanazi, ibyo muraramuka mukoze byose bizababarweho mu izina rya Yesu. Iyi nzu muri gukoreramo ibyangwa n'Uwiteka, muri kubikora mpari, ariko Imana njye ntibimbareho, kuko njye nta n'ituru mwampaye. Hagaze mu miduha. Umva, umva, uretse mbonye umuntu uramubwira ashobora kuba azi hano hantu. Umva, biteze, wumva, gumaho man, ntari. Ushaka icyo kunywa wagurira kwa Dar es Salaam, niwe muntu uba ufite icyo Muzehe, nagusuje mbere na mbere. Ayiwe, nizo mfura z'abakera. None se uba muri ino karitsiye? Iyi karitsiye yose ni iyanjye. Ntuye hano ruguru yo kwa Giriwani. Njye ndi mushyashya. Wowe uri mushyashya. Dore Oh, mba hano. Ni karibu, ni karibu mu Murakoze mudugudu wawe. cyane. Rero ndashakaga undangire umuntu. Ari hehe? Ari Nyamirambo. Aze hano? Aze hano. Oh, okay. Numva reka bakurangire. Kandi rwose ntukagire ikibazo, ariko uyu mudugudu abantu babamo ugomba ujye nyine gukorera kuri discipline, kuko umuntu wese uzi hano, uzi wese hano muri nuza muri karitsiye aba agomba kugira, aba agomba kugenda niba mu God have gitondo ari mercy umuganda upon us. Biba ari umuganda. Hagarara, hagarara, hagarara! Njye ndi kimonyo, ndamagweje. Biriya ni ibiki wakoze? Ni ibiki? Ni ibiki? Ntose njye hari ubwo nigeze ngutuka? Kuba nabarizwa muri CTU bivuze ko njye ntari umugabo? Reka nkubwire, njye nigeze nkumentioninga? Wavuze ngo iki? Ibintu navuze nyine, hari umuntu, hari ubwo nakumentioninze? Nese ko wavuze ngo ni ngo kuba ntahagaze ku zuba ngo ntabwo ndi umugabo. Ayi, nkwereke nkuremo imbere Oya. y'abantu. Mva nkubwire. Nese- Ntabwo njyewe rero muri no kunziza n'ubusa. Ibintu navuze, nta muntu amentioninze. Ubundi hari izina wumvishe muri Eshi cyangwa Claude cyangwa nde? Uretse abakobwa muri iyi karitsiye bose baza kubona ko twese turi abagabo. Reka umva. Turi abagabo. Umva nkubwire, umva Turi nkubwire. abagabo Umva twese. nkubwire, muri abagabo, ngenda byemera, ndanabyubaha, ariko ibintu mwabigize ibintu. Reka, ntabwo ndi gutambuka mu muhanda, abagabo ngo ni Abatutsi, ni Abatutsi. Njye hari umugabo namentioninze cyangwa umugabo nasanze mu rugo rwe ndamutuka? Hanyuma uri kubona Njye n'umugore. nivugiye ibintu, ni nk'uko wabwira umuntu ngo wagicucu. Hanyuma kutankuyemo. Ababaye cyose. Nyine kutankuyemo ngo uvuge ngo mu bagabo mvuze Regis Impamvu nawe. ntagukuyemo ni uko nta n'uwo nashyizemo. Rero mundeke. Ibaza umukobwa udafite n'ikibuno, ufite akabaho, ufite ubuguru busobanye, ufite ububoko wagira ni ubwakiri wanzenze, wagira ni ubwa shumureta, aba yarisongoye wagira ngo agiye gukuramo umuntu ijisho, akifata akumva afite n'akakanyabugore, afite umuhungu wa Gatanazi, ngo ndi iki? Ngo ndi igweja. Jesus! Ngo abahungu bose bo mu Rwanda ngo turi amagweja. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Reka mbanze nsome ijambo hano ritoya, hanyuma uricuza impamvu watutse umuhungu w'agatanazi. Twagiye mu byahishuwe byeretswe ingegera. Jesus! Ku murongo wa mbere kugeza ku tarasi rya gatatu baravuga ngo nuko umukobwa aritumbagiza, arishungaraza, yishira imbere, ashira inda imbere, usibye ko nta n'ikibuno agira, ntacyo yari gushira imbere kuko ntacyo afite. Wagira ngo yicariye gome. Jesus! Mu ishuri hari akantu bitaga gome wicaragaho, nako ntabwo bakicaragaho, wagakoreshaga uri gusiba ibintu wanditse. Rero uyu mukobwa wagira ngo yarakicariye, agatafari ke karaguruka. Jesus! Dukomeze. Jesus! Aba aritumbagaje, ashira inda imbere, nako sinda ni umudigi. Nuko umukobwa aritumbagiza ajya mu itangazamakuru, nta kindi cyari kimujyanye usibye gutuka abantu no kubandagaza. Aba aritumbagije aravuga ngo abahungu bose b'Abanyarwanda ngo turi amagweja yegera. Jesus! Yongeraho akandi kantu tujunguru. Ibya Claude se ko mbona bikomeje guhindura isura, abakunzi babo se ko mbona bakomeje kugubwaho n'ishyano? Reka ntangire mwiyumvire. Nshaka kunungurira uwari umukunzi wanjye Claude. None se Claude mwapfuye iki? Wapi, ni abantu bamunteranyijeho ngo muca inyuma kandi nkatajya mbikora. Yaramborotse ahantu hose twari turi gupanga byo kubana. None se none yaranyanze. Noneho mpa ubutumwa bwawe nze kumwumvisha basi ijwi ryawe ubyivugira ibyo ushaka kumubwira. Claude, ndakwinginze Claude, imyaka tumaranye ni myinshi, naragukundaga, nabuze amahoro ku bwawe, ntekereza ibihe twagiranye n'Imana wampaga, ukuntu wanyitagaho byose nibyo bituma narabuze amahoro. Nutunemera kumpa imbabazi ngo dusubirane, basi uzajye umvugisha nk'inshuti yawe pe. Yikugora kuko hari ibintu amubyembura ntabwo ari kubyumva, ntanjye ninyura izindi nzira ngihita nirebera undi mwana wundi. Ubu déjà ufite uwundi? Yikugora ndamufite rwose, yikugora. Iyo mba ndi mu rugo rwose nari kunamuba mukanamwumva. Umugore wawe ubu murabana? Turi kumwe rwose. Ubu rero we kuko ameze nk'aho atarabyakira, ni iki wamubwira? Kariza rwose mwana wa mama, nimba ari no kunyumva nagerageza ashakire ahandi. Ngo se muvandimwe wari wanerwa, wari wanerwa iwe, ngo wari wanerwa, wari wanerwa iwe, ngo wari wanerwa, wari wanerwa, wari wane kaiwe, ngo wari wanerwa n'umuntu warayuriye imituri, wari wanerwa n'umuntu wayatura ubwangati, wari wanerwa n'umuntu warayunyweye ubushera, wari wanywerwa n'umuntu warayunyweye ikigage, wari wanerwa, wari wane kaiwe, ngo wari wanerwa, wari wane kaiwe, ngo wari wanerwa, wari wane mbese muvandimwe wanjye wari wanerwa, ni wari wanerwa, ni wari wanerwa, umuhungu wa Gatanazi azakwemeza. Wari wanerwa, ubu niryo jambo ry'umunsi. Niba ugifungura videwo andika ngo wari wanerwa. Wari ingegera haririmbye zimaze kunnya. Ewe mwagiye murya ibyo mushoboye kubika muri iyo midimbiri yanyu, ubundi akarara apakiye umuti. Ariko mana, katari njye Gahini wishabere, simbe nyanga wariye inka ya Nyangara, nkaba nta rindi no mu babambye Yezu, uranyimira icy'amafaranga. Napfuye, napfuye we, murebe, muri kumbona, muri kumbona cyangwa umurambo? Nitabye Imana we, yemwe bazungu. Napfuye. Yesu we, Mana we, Mana we, mfuye ntarajya mu Rwanda, mfuye ntari najya mu Rwanda. Riga Mana we, umva mu ndaya muri kumbona cyane, yitabye Imana. Yesu we, ariko ngiye nkiri ariko Mana we, ngiye nkiri umwana we, ngiye nkiri akana. Yesu we, muri kumbona. Yesu wese, ubu nazize iki? Cyangwa nagiye mu ijuru? Nagiye mu ijuru, none Imana iri kunkoresha videwo, iri kunko. Allo? Allo? Waramutse, Gakwe? Yego, naramutse neza, chéri wanjye. Gakwe. Karame kabiri, chéri. Nyine narasamye. Hey, mwatangiye shampiyona ryari? Allo, daddy? Yego, ndakumva, baby. Ubwo uraje ujya wirirwa unywa inzoga nidufungura. Ngo nimufungura ngire nte sha? Ngo nimufungura ngire nte, ko nawe uzankoraho? Nyawewe se ko yirirwa ku ishuri uvuga ngo warwaje abana? None se sha, mba mbeshya koko? Ntabwo muba mwararwaye? Tuba turi bazima, nta n'ibicurane twigeze turwara, ahubwo vuga ko ari technique wihimbira. Sha, rubanda barabyara koko. Ariko aka gakobwa nuko kujya gupimisha DNA bihenda, ndagakemanga. Ariko ubundi ni iki gituma udashima Imana, cyangwa ni iki gituma ngiye nashima Imana? Icya mbere, uba uriho, ufite ubuzima, uri muzima mu mutwe, utasaze, utekereza neza, ufite umuryango, ufite ibiryo wariye uwo munsi, ufite n'ahantu ho kurara. Ibyo ngibyo ntabwo ari ukuvuga ko wenda ibintu byose biba biri kugenda. Allo? Allo? Ariko Gakwe, ubona nari mwiza? Sha, ni ukuri uri cyiza, usa na bike n'izina ry'Imana. Aha si wumva? Ngaho mbwira, uzanywa angahe? Eh, uze gusoma Bibiliya neza, ureba yo Adamu yakoye Eva. Ngo se muvandimwe, wari wanerwa, wari wanerwa iwe, ngo wari wanerwa, wari wanerwa iwe, ngo wari wanerwa, wari wanerwa, wari wane kaiwe, ngo wari wanerwa n'umuntu warayuriye imituri, wari wanerwa n'umuntu wayatura ubwangati, wari wanerwa n'umuntu warayunyweye ubushera, wari wanywerwa n'umuntu warayunyweye ikigage, wari wanerwa, wari wane kaiwe, ngo wari wanerwa, wari wane kaiwe, ngo wari wanerwa, wari wane mbese muvandimwe wanjye, wari wanerwa, ni wari wanerwa, ni wari wanerwa, umuhungu wa Gatanazi azakwemeza. Wari wanerwa, ubu niryo jambo ry'umunsi. Niba ugifungura videwo, andika ngo "Wari wanerwa?" Wari ingegera haririmbye zimaze kunnya. Ewe, mwagiye murya ibyo mushoboye kubika muri iyo midimbiri yanyu, ubundi akarara apakiye umuti. Allo? Oui. Chéri, ariko hari akantu nashakaga kukubaza. Mbaza ntari mwuteze yombi, chéri. Ariko ko nakubwiye ngo noroye imbwa, imbwa urayizira? Ni ukuri nakubeshya, imbwa nayo nzi pe, uretse wowe mbwa yonyine tuziranye. Aho kumeze nk'ikigoryi bitega. Reka mbwire Satani. Reka. Mitsutsu! Oui. Mitsutsu! Karame. Niwe wanyweye amata y'umwana? Ende. Atari wowe se hari undi wumva turi kuvugana? Nagiye Imana, n'amata nyanigeze nywa. Si wowe wanyweye amata y'umwana? N'amata sana, ndakwihamye, n'amata nigeze nywa. Ngo iki? Wese kandi ninde uyansize koko? Think say they wise. Think say they wise. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Say they white. Vincent, wakinnye umupira? Nakinnye umupira. Wakinaga kuri kangahe? Nakinaga kuri 7. 7? Eh. None se mu mupira w'amaguru habanzamo abakinnyi bangahe? Habanzamo abakinnyi batatu. Bya bikorwa birageze imyaka 28 na 35 murajya hehesha. Ese mwibuka ko 18 leta yatubwiye ngo dukoremo? Niba utarakoze uko, gana mu nsengero uzahabona inzahuke mumeze kimwe, kuko 18 ziraje ngo dukoremo, noneho birangiye. Unywa inzoga ufite nk'imyaka ingahe? 15. 15? Ubu ufite ingahe? 11. No problem. Umubyeyi yabwiye umukobwa we ati: "Mwana wanjye, hanze aha hari ibishuko byinshi. Uramenya umuhungu nagukora ku ibere uzamubwire don't, nakora ku ikariso umubwire stop." Hashize igihe umukobwa aratwita, nyina abimenye amwuka inabi ati: "Kuki utumviye ibyo nakubwiye wacyohewe?" Umwana amubwira ko yavuze ibyo yamubwiye. Nyina ati: "None se yaguteye inda ate?" Umukobwa ati: "Hose hakoreraga icyarimwe, nkamubwira ngo don't stop." Ugiye kumvugira ngo shyushya amashashya asaye. Hey, y'all, come look at this. Shyushya amashyi asaye. Shyushya amashashya asaye. Shyushya amashyu ashya asaye. Ntabwo ari amashyu, ni shyushya amashashya asaye. Shyushya amashashya asaye. Wiki gukira. Shyushya amashashya asaye. Ntabwo ari amashashya. Umva neza ukuntu ndi kuvuga kano kagambo. Ok, listen, mwe gusakuza muri inyuma ya kamera. Nababwiye, nushaka kuvuga uraza imbere ya kamera, sibyo? Ok, shyushya amashashya asaye. Shyushya amashyo ashya asaye. Aravuze ngo shyushya amashyo ashya asaye. Kumutubwira. Imbere y'ihene hari ihene, n'inyuma y'ihene hari ihene. Ni ihene zingahe? Imbere y'ihene hari ihene, n'inyuma y'ihene hari ihene. Muceceke. Ni ihene 4. Ni ihene? 4. Ni ihene? 4. Buri mwaka ugira isabukuru y'amavuko. Yego. Noneho mbwira abantu bagira isabukuru y'amavuko rimwe mu myaka 4 ni abahe? Nk'abaperezida wenda ahari. Uziko bikase. Nk'abaperezida. Nk'abaperezida. Kubera iki? Kuko se ubundi umuntu wagira isabukuru mu myaka 4 baba barindwi. Kubera iki abaperezida bagira isabukuru rimwe mu myaka 4? Umukobwa yagiye gushaka umugabo, mbese agiye gushyingirwa, asanga mu nzu y'umusore nta kintu kirimo, biramushobera. Abaza umukunzi we ati: "Ese waje kunshaka uzi ko nzatungwa n'iki? None se nzaba mu rugo rutagira ikintu na kimwe?" Umusore nawe ati: "Mbabarira mukundwa wanjye mwiza, rwose ntiwibuka ko iminsi yose twaganiraga nakubwiraga ko ari we mfite wenyine?" Ati nta wundi, ni wowe wenyine, nta n'ikindi narenzaho kuri wowe. Akaraga umutwe mu ikarayi ishyushye wacyo nazwe gashishurwa uruhu n'amazi ashyushye wa nturo mukarage nisi. Umukobwa mwiza agira atya yiturukira mu cyaro, ageze mu mujyi akundwa n'umusore w'umukire kandi w'umusirimu. Nuko abaza umukobwa izina rye, umukobwa ararimubwira, amubaza nimero ya telefone nayo arayimubwira. Nuko umuhungu yongera kumubaza niba aba muri Facebook, rwa rubuga nkoranyambaga nyine rwa Facebook. Umukobwa ati oya. Umuhungu ati uba kuri Twitter se? Ubu rwahindutse X. Umukobwa ati oya. Umuhungu ati ariko uba kuri WhatsApp? Umukobwa ati oya. Umuhungu ati none se uba kuki? Umukobwa ati mba kuri mobile money. Nanjye Pirate, minisitiri wa magendu, maze kumva icyo amategeko agenga abashyingiranywe ateganya, nemeye nta gahato yuko mpindutse umugabo w'iyi mbeshu. Icyo azarya cyose nzajya ndaba nakimuguriye, gipfa kuba kitarengeje 1500. Tuzabana akaramata, nagira amahirwe simwivugane. Iwanjye mu rugo nzaharanira kuba umugabo urusha abandi gutongana. Sinzatatira igihango ngo nteshe agaciro abagabo bose ngo nemere kuba inganzwa. Namvuguruza nzamunyuzamo rumwe rutagira urwa kabiri. Hanyuma rero urukundo nkukunda rukomeye nk'ikoboyi, rusongoye nk'urushinge, rutukuye nk'urunyanya, ariko ruzahagarara umunsi uzaba wakoze kimwe muri ibi bintu bikurikira: kumpa inzaratsi cyangwa gufata ibyo nabahashye ukabijyana ngo ubishyiriye nyoko. Ikizaba nzanywa umuti umwana w'umufundi, njye nawe tuzareba imbwa n'umugabo. Kwa mwana na roho. Twapfuye mu bwenge, dupfa mu mutima, dupfa haruguru no hepfo. Uyu munsi nje ni pasiteri kuri urupakata sigiriri kumanyina kumanyina vutuvutu. We nderetswe, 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 nderetswe. Uyu munsi uragwa muri wese yapfundikiwe imaze iminsi 6 itarahumurwa. Ariko izigegera za pasiteri, ariko mumbaze impamvu mfite telefone hano. Hari umuntu wigize umuhanuzi w'umupfumu. Ngizi mure, dore ngizi do, dore ngegerawe, dore ngizi mwazibonye mwangegeramo. Abafite amafaranga arabatuburira nyine kuri. Ndakweretswe, nderetswe, uri kureba video yanjye kuri YouTube. Uyu munsi uragura akabwana k'ingurube. Ndonge nderetswe. Oh, amena, haleluya, oh baraka, oh wase nawe se, oh di kumanyina ndamubona ikiborebore, oh shito, oh shito, ararara, oh nderetswe, ndonge nderekwa. Uyu munsi baraguha nyoko. Umva rero, nje mfite amagambo. Hari umuntu wigize umupfumu, hari umuntu wigize umupfumu ngo ari gutubura amafaranga. Ndabizi mwese mwamubonye, sibyo? Mwese mwamubonye. Ari gutubura, ari kubanza yasaba ngo mitsingi ya nzoga yo mu Rwanda, ngagasuka ku mafaranga, ngagata yazana ari menshi. Nakuvumbuye. Allo. Allo. Chéri, ngiye gufata akamoto rero, uhagarare ku muhanda uhite ukishyura. Ariko chéri, wagereka ahantu muri Bibiliya handitse ngo nuko Eva afata moto, Adamu arayishyura. Wese wanyereka handitse ngo nuko Eva asanga Adamu muri ghetto. Allo. Uba YouTube hahiye, Izina ry'Imana. Iyo YouTube ni iyihe ngo mpite njyaho ndebe? Ngo iki? Ngo ntabwo yizi? Jya kuri YouTube wandikemo Gakwege Official. Umva, ndabyibutse koko, iyo YouTube ibaho comedy za Gakwege na Za comedy zose, za zindi ngo nsebya ngusebye, niho zibereye. Ndakubwiza ukuri, uraseka utembagara. Ngiye guhita njyaho mpite nkanda subscribe. Ujya kubisuramo ngo nsanzwe nzi ijwi rye. Nsanze nzwi, nsanze nzwi, nsanzwe nzi ijwi rye. Bisubiremo noneho icyarimwe. Hey, y'all, come look at this. Nsanze nzwi nzi God have mercy upon us. ijwi rye. Ngiye kuguha amahirwe amwe yonyine, nubikora urahita witsindira. Dore: uwa mbere yitwa Nini, uwa kabiri yitwa Nunu, uwa gatatu yitwa Nunu, uwa kane yitwa Nana, uwa gatanu ubwo yitwaga nde? Nana. Yitwaga? Yitwaga Nana. Urumva, yitwaga Nana. Mujya mukurikirana Analiza Street Talk. Mujye mukurikirana Analiza Street Talk. Analiza Street Talk. Analiza Street Talk. Aravuze ngo- Yeah, sorry. Ibintu ko ntabizi ko. Thank you very much, ndabakunda cyane cyane. Ni Teacher Emmy nk'ibisanzwe, cyangwa se Emmy, nk'uko mubizi. Nkunda kubashyiraho utuntu tw'ubwenge, amakuru ameze neza ndetse na comedy zigiye zitandukanye. Icyo ngusaba wowe ni ugukora subscribe kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu. Ciao ciao, ndabashimiye. Turi gupanga ibintu, dore ikizungu kindi inyuma. Ye muzungu, ndakwinginze mva inyuma nagwa nyoko. Ye muzungu, mbare gatatu, rimwe, ngiye kwivugana umuntu hano. Rimwe, kabiri, ndi mu isoko ariko ngiye gukubita umuntu ingumi imwe y'umuzungu, ndahita mba nka Rukara. Wa wundi Rukara ngo nanguye umuzungu. Ye muzungu, mva inyuma, rimwe. Nk'uko mubizi, ndacyari mushashi no muri Amerika. Yo, igitondo cyiza ku bantu mubyutse, igitondo cyiza ku bantu mukigonnye, mukihennye. Niba ugirye, niba uri kureba iyi video yanjye uhennye, nyabuneka byuka ujye gukora. Nta muntu ungana nawe uryamye amasaha, abandi bana bagiye ku kazi, uracyahennye. Wabyuka wangegera we, byuka sha, ndi kubwira, byuka ujye gukora, byuka ujye koza ibyombo niba nta kazi ufite, ugenda ushake ibindi ku bintu ukora mu nzu niba ntacyo ufite. Rero amagambo tuba tuyaretse, nk'uko mubibona ndi kumwe n'umukobwa tubana. Ewe musaza, mbabwira ngo ni umuhungu tubana, iki n'umuhungu tubana arahari, hari n'umukobwa, uyu ni mushiki we. Rero nibo banyakiriye nkigera muri Amerika, nibo tubana, nibo tuba turi kumwe umunsi ku wundi. Hari umuhungu tubana, hari n'umukobwa tubana. Rero umunsi wageze, ejo narababwiye ngo tuzajya mu isoko kwiba, tuzajya kwiba ibintu mu isoko turebe ukuntu abazungu bifata. Uyu munsi rero wageze. Ejo twagiye kuri rya soko hariya hepfo, nsanga bafunze. Rero tugende, barambwiye ngo abazungu iyo wibye ikintu ntacyo bagutwara. Reka tujye kubyirebera, turi kumwe njyewe namwe. Rero umukobwa tubana nguyu niwe ugiye kuntwara. Yewe data we, uyu ni umunsi wa kabiri ngeze mu modoka. Yewe data we. Yewe, imodoka zigira imikandara nk'abagabo. Yego, ariko hari akantu njya nibaza: imodoka buriya ni ingore cyangwa ni ingabo? Imodoka igira imikandara, imodoka igira iki kindi hano? Nta kindi imodoka igira abagabo bagira. Yeah! No tugende. Uyu niwo tugiye kubana mu rugendo rwose, tugiye kugenda tujye ahantu. Kiri gusubira inyuma, ndapfuye we, nyababyeyi itangiye guhuruduka. Uratwarwa n'umukobwa? Oya, nibwo bwa mbere ugiye kuntwara we. Ye, umva, ndi kuzajya numva ibintu mu nda biri gushokashoka, ariko reka mbabwire ukuntu iyi modoka iri kugenda niko naje no mu ndege biri kugenda. Ye, ye, muko ugenda gake. Yewe gawe, reba neza tutagonga ingegera z'abazungu. Yewe data we, ndi kumva ubwoba bunyishe we. Ye, ndi kumva ubwoba bunyishe, ndi gututubika ibyuya mu nda we. Ye muko, genda gake. Aha tugeze ni he? Tugeze ni ku rusengero, hari Abanyarwanda benshi benshi, turi kubona amamodoka menshi. Abanyarwanda benshi ni hano basengera kuri uru rusengero. Habaye jiya, Kangushiraho mikoro ujye uvuga bakumve neza. Ngo iki? Ndi kukubwira ngo dore habaye na jiya, dore wa musaza uzanye na gatanazi. Ari he? Dore habaye na jiya, bambaye jiya. Jiya ni iki? Jiya? Jiya ni kwa kundi. Si ujya wumva Abadivantisite? Si ujya wumva Abadivantisite b'umunsi wa karindwi? Nyine Abadive basenga ku isabato. Apana abandi basenga ku cyumweru. Abatampera? Oya yewe. Abaki? Abadive. Ujya usenga se wabimenya? Ba bandi baba bameze nk'abasirikare. Baba bari kwitwara nk'abasirikare. Ngaho ugenda gake rero. Okay. Uzana mikoro yanjye. Zana. Rero turi gusangira mikoro, nibagiye kumuzanira iye umuhungu tubana yaguze ebyiri, yaguze ebyiri, ariko ye dore imodoka ari ingonzi. Ye muko wagenda gake. Yesu we mama, ye dore Amerika we, dore Amerika. Kancire kuri video y'inyuma murebe ukuntu hasa neza. Yewe ga data we, murebe ukuntu muri Amerika hasa neza sha. Yewe ga data we, muri Amerika yego ni habi ku bintu bimwe n'ibindi iyo hari bya bikawunga, ariko murebe ikirere we, ni mu ijuru mama, ni mu ijuru. Oh. Dore sha, dore kwa Kazungu, dore kwa Kazungu handi bacuruza imineke. Yewe data we, dore ikibisi sha, dore ikibisi kimeze nk'icyo muri Nyabugogo. Uretse murebe ikibisi nk'icyo muri Nyabugogo sha. Ngiki turacyegereye mama, ikibisi nk'icyo kuri banki. Yeee, dore ikibisi, bisi Ritco. Hano handitse Ritco, Ritco y'Inyamerika. Mubonye ukuntu muri Amerika ari heza se? Yemwe ko ariko genda gake, ndi kumva nyababyeyi igiye guruduka mwa. Yewe we, yewe we, dore rwa rumodoka rwa ye yamuzu, yewe rumodoka we. Rero turi kugenda, tugiye kugera ku isoko. Abantu ye, ewe ga data we, iyi modoka rero iri kugenda nk'uko twaje mu ndege. Turi kuza mu ndege. Aha ni hose ga data, turi kuza mu ndege, indege yarahagurutse. Umuntu arakubesha ngo Imana yavuze ngo umushahara wawe w'ukwezi kose ngo uzowushikane mu isengero. Murabasaze mu mitwe. Ku buryo Imana itazi ko umushahara ari uriha inzu, ukariha amashuri y'abana, ukariha ibyo murya. Imana n'umwambuzi ku buryo ukwicisha abantu inzara igomba kuzana amafaranga mu isengero. Sivyo, muzoba mwibwe. Imana tubabarire cyane. Allo, jero umbwiye ngo iki? Mvuye kwipimisha nsanga ndatwite. Yamaye nk'agakwege ndapfuye izina ry'Imana, kuko se uratwite? Cyane rwose. Ubwo kuyikuramo baguca ngahe? Bambwiye ko ari 150,000. 150,000 yose? Ahubwo urenzaho n'ayo kwiyondora. Jero uzi n'ikindi? Mubyaranye nzamwiyicira.